ukora isigaye irishimya izayishimya ushaka no kwishima uzaje kwishima ufite awuje sanga uramuze ngo intare ibino ino ntare yakutsamenye ntamenye kigiye no kuvuga ngo bitse nuko naye mu cyabanya abanyamuryango ba Renyo yabanza kubasaba imbabazi ere kuri ku mugabo bita Kanyabugabo Mohamed niho njanye kuri match ya mbere ya Rayon Sports muri bibiri Rayon Sports kirinda kiyego stade amaho yego niwe muntu wa mbere yari atembo yego ari urubanga ubu bunagarutse n'imizi n'imigandi urasaba imbabazi nde usubiramo abarayo bose bikuye ku mutima yego kuva hasi kugera hejuru ari nka bacime na Mbati nshishikarije kugaruka mu rugo no kongera nkishima yego umutima no mubuto buretse busa buretse turajyayo ntago erega erakadu umaze kuva ku gikona ukabuje muri Rayon Sports ntabwo uzongera kugira inda ndende ukavuga ngo uragiye oya ntiwongera nzimanike niwongera uzimanike ugiye mu ruhame imbere yanyu imbere ya televiziyo n'imbere ya televiziyo uraza kubivugira ku kibuga hari mu ruhame kuko Thank you.
Ahora que me estoy.